mutega amatwi mwiyumvira ibigiye kuba. Aho mbanza ndashaka ombanzirize hano, uraza kubona umuntu uhagaze ahantu, reka duhere hano ubu ngubu turi duhera tugende. Uwitwa Chita yari umuntu muzima, Sabe yamaze kumwanduza, yamaze kumushyira mu murongo w'abanyeshyari w'umuntu ugira ishyari, umuntu urwanya abandi umuntu. Uwo Chita yari muzima 2022, Chita yari muzima. Aho yafataniye yahurije n'uwo witwa Murungi Sabe, yarangiritse cyane kandi kuvuye bizamuvuna cyane, kuko yamaze kuba nk'imandwa ye. Iyo babiziranyeho bafite uko babana, bafite n'uko bakorana. Angeli, ngiye kukuzana mu document metallique aka ni gato cyane. So Titi abarishyuwe, ntago nzi umubare w'amafaranga yahawe, ariko we arabizi ko yishyuwe. Icyo gihe nakoranaga n'umuntu witwa Mustafa Kido, we arabizi iyi nkuru yayibabwira. Mustafa Kido, dupanga ikiganiro na Titi ari nawe watwishakiye umunsi wo gukora Titi akuraho telefone, ubwo yari yamaze kwishyurwa na Sabe. Akuraho telefone aranatwihorera, tugiye kubona tubona hasohotse ikiganiro na Sabe. Ndababwira ibyo Sabe yagiye ankorera, ndabaha ingero. Hari ikiganiro nakoranye n'uwitwa DJ Brianne agiye kujya Dubai, dupanga ikiganiro, dukora amascript. Rero ukuntu ari abanebwe, Sabe amaze imyaka hafi 78 acicaza abantu gutya bakarira. Umva ukuntu baryoherwa na comfort zone, akumva ngo arashaka gucontrolinga YouTube. Urakontrola YouTube umaze imyaka 8 wicaza abantu ahantu hamwe, wicaza you are not creative first of all. Shaka gukontrola YouTube wowe, who are you? Tuba dukoze ikiganiro na DJ Brianne, dukora script mu kiganiro sha, umva ukuntu ari n'abafana baragenda bakumva ibyo twavuze, bakumva ibyo twakoze byose. Umwe mu bantu nzi neza ko ari abafana banjye bihishe ni umuntu witwa Umurungi Sabe. Uri umufana wanjye ukomeye cyane, kuko njyewe kuba umufana we nabivuyemo, naramwaminiyaga kuko ni umunyamakuru w'umuhanga. Aramutse adakoresheje ubuhanga bwe mu bucucu, ni umunyamakuru w'umuhanga, arabizi. Uri umunyamakuru w'umuhanga, ubaza fresh, ariko nanone ubungubu mwumvishe ibibazo abaza. Ejo buri ntiyari muri kesi y'umwana akoresheje ibiganiro, amubaza ibintu by'amabesto. Wafata umwana w'imyaka 11 ukamubaza ibibazo nka biriya, waragize ugaseka ukumva ngo uri umuntu w'umugabo mani. Ariko sha, nawe ufite umwana urimo urabyara, ufite abana urimo urabyara, reka uwo muhungu wawe akure abanza amenye ubugome bwase sha, areba ubugome bwase, areba ibyo se yakoze, n'iki kiganiro azakireba. Ku mwana wasigaye agenda aranumva. Ikibazo cyanyu mwica abandi muti mwiyibagije ko namwe mufite ingemwe, mufite imbuto murimo kubiba. Izo mbuto zizakurira muri ibi bintu murimo kubiba, murimo kwigisha uyu munsi. Angeli, numvisemo. Uretse uraza gusobanura abantu. Dukora script mu kiganiro cyanjye na DJ Brianne, tuvuga uburyo azava Dubai. Ndabyuka icyo gihe Brianne namuhaye amafaranga agera muri madorari 100 angahe, sha, ngo ndamuherekeje. Hari ukuntu yajyaga azakiriza ngo neza, ngo nakubiswe ngibiki, ngo yarabizi ko mfite amafaranga, ngiye nakoreraga amafaranga, narayibabwiye ngo YouTube iriho amafaranga. Nanga kubyemera, bimwe mu byo nazize ngo nuko nakoreraga amafaranga ngo nkanayasangira, ngo nkayatanga muri weak people. Dukora script, dukorera mu kiganiro, hanyuma Brianne ajya Dubai. I think niho yari agiye. Is it Dubai? Is it Nigeria? Dubai, yaragiye Dubai. I think avuye Dubai. Mwokagira Imana, Brianne ntiyigeze yongera kunyitaba, ntiyigeze yongera kumfata, ntiyigeze yongera no kunsubiza. Nagiye kubona mbona ya script twakoze mu kiganiro. Ibi byose mbabwira birahari, mugere muri ikiganiro nakoranye na DJ Brianne turi chillax, yambaye umweru n'akajire, I think yitegura kujya Dubai. Mugere mu gishaka icyo kiganiro twakoreyemo script y'ikiganiro tuzakora, tuvuga ko azaba afite makeup, tuvuga ko azaba yambaye n'ikanzu. Arabinyemerera, akiva Dubai Sabe yahise amugura. Mugere muri icyo kiganiro kitakorewe ku Isimbi TV, ikiganiro yambaye ikanzu, afite na makeup. Rero kuna arabanebwe batazi no gucreatinga, baragiye bumva script twakoze aba ariyo bakora. Uko inayivuze mu kiganiro niko babikoze. Tugiye nahise mvuga ni Sabe ukomeje kungendaho, uguze uwo rongeye uguze undi. Ibyo byose narabirebye ndishekera, ndavuga ni buri gihe cye kirahari, igihe cye kirahari cyo kuzagira igihe mvuga nkabwira Abanyarwanda ibyo yankoreye. Ntabwo ari ngombwa reka ko muza kuri Yago TV show,
ariko none si ngombwa ko mwicazwa mu ngo munsebye muvuga ibyo ibyo ntakoze uwo witwa Sabe rero yanyishe big time kagira ngo nanamuveho muvuyeho urumva mu mumenye mumenye wariwe ejo bundi ntiyashenye umuryango ntiyasenye urugo ntiyasenye impanga ntimubizi uyu munsi bimeze gute za mpanga bimeze gute imiryango yabo bimeze gute ntiyabasenye se ntimwavuze ngo baramubeshyura se ngo baranga ibyo bintu Sabe yabikora ntabwo yabikora uyu munsi za mpanga bimeze gute ntiyazihagaritse ntiyazibujije kujya ahandi kugira ahandi hantu zicara ngo ziganire kubera ko ngo niwe urimo kuzifasha ngo niwe urimo kubafasha wow mujya mwibuka ko ikiganiro cya mbere impanga zakoze n'igihe kibakoresheje ra mujya mubyibuka mugende murebe ariko abo bose iyo amaze kubageraho ahita bakwangisha atagusopanya umwana witwa Titi indashima baba baramuguze ahise mureka ejo muri murana tonde ejo ndakurikiranye ikiganiro cya yago ndakireba cyose ariko numva yavuzemo amazina menshi harimo Sabe harimo M Irene harimo abitwa ba Rocky harimo abo ba Jihad harimo ba DJ Brian na Jihad bigeze gukurikiranwaho nabo icyaha cyo amategeko arahari arabagarura yego harabo muragarura urugero naguhaye ni nk'abo ngabo bakurikiranwe ibyo byabo yago yego hano ubwo iperereza ryahagaze birakomeza hanyuma yago ati narahunze muramugarura cyangwa ikirego murakeka umuntu wese uzi ko yari postinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na yago amafoto y'urukoza soni ndabasaba ko mubisiba ngo guhera uyu munsi ni wakoze ikiganiro avuga kuri yago agikureho uwari postinze amafuti yavuze ayakureho nutayakuraho mu minsi mike urakurikirana uraza gukurikira utayakuraho araza gukurikirana ariko dokita aho ntabwo byumvikana ni gute umuntu avuga ngo abantu bangenzeho imyaka ine nge ukanziza ko naje kuvuga ko ibyo bintu nange nari mbizi ntabwo yago naza atanga ikirego cyabamugenzeho sinshobora kuvuga nti muri industry nange nabaye umuhanzi ndabizi birimo ibyo byo marozi ibyo byo mashari nkuko yago yabivugaga ntabwo kare nijabo ngira ngo rero mwabyiyumviye uburyo yago yari ari kuvugana na Kenesi uburyo yamubwiye ibibazo yagiye ahura nabyo buri kimwe cyose ariko uyu muhungu ni ukuri ko Imana yagiye ahura n'ibibazo bikomeye cyane pe rero mwabantu mwe muhuje akazi mugerageze kubana neza wumvishe ibibi bya Sabe n'umuntu wigaragaza yuko ko ari mwiza kandi atari mwiza mu bintu bya showbiz ibyo byose mwagiye mubyiyumvira dutega amatwi rero twiyumvire nzajya ngenda mbazanira ayandi mabanga amwe n'amwe atandukanye nababwiye yuko icyihishe cyose kizagaragara kuri Mr. Joenda murakoze cyane ciao ciao mukande kuri ako kazogera mukore na subscribe like share comment ndetse tubashe kugenda na cyane kwa cyane ciao ciao murakoze.